amakuru Imana iri kuvugana natwe nk'abahanuzi ni ukwegera Imana kurenza imyambaro twambaye. Nuko ambia kama mamangu alikuwa mkongomani, alakini papangu alikuwa mnyarwanda. Ngo na Imana yacu itadukiza, na Imana yacu yaturokora, na itaturokora, nubwo yagira hidukura, nubwo itagira hidukura, nago tuzubarari. Ngo habari za masiku ni saa wa musu. Mimi napasha kuambia kama siku ni nzuri tu. Aha. Unapokuwa unanifundisha Kiswahili kabisa. Hakuna shida, mimi napasha kufundisha. Lakini uko mhubiri. Ah, mina ubilaka lakini. Anatoka kwa unatoka Bukavu, unatoka Goma. Kwa mamangu kwenye balikuwa banaishi ni Goma. Parti ya Katindu. Katindu ni wapi? Njo kwenye balikuwa banajenga. Na hanu igo. Nasema kama mamangu alikuwa mu Rwanda. Alikuyaka na kingali fi. Mama wanje yaje mu Rwanda akiri umukobwa. Bivuga ngo rero twebwe watangiye guhanura ryari? Natangiye guhanura mu mwaka wa 2010. 2010. Yego. Nibwo watangiye guhanura? Ngo natangiye guhanura. Ubwo ni nabwo wakijijwe? Ntabwo ari bwo nakijijwe. Nakijijwe 2004. 2004. Natangira guhanura 2010. Nyuma y'imyaka 6 umaze gukizwa. Umaze gukizwa. Yego. Kuki watinze kubona impano z'umwuka wera? None se mbere yuko ukizwa byari bimeze bite? Kera naramenye Imana. Nari umupagani. Naratukanaga. Nagiraga amahane. Nari umusinzi, nanywaga inzoga. Nakoraga ikizira, nakoraga ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Nge nari mbizi ko ndi umunyabyaha. Ni iki wicuza mu buzima bwawe wakoze mu gihe wari umunyabyaha utaramenya Yesu, ukumva ko ukicujije? Ikintu njya nicuza mu buzima bwanjye nakoze ni igihe umuntu w'umudamu hari umwuka wo gusenya, hari umwuka uri mugenda ubaho, hari n'umudamu uherutse kuvuga ngo yakoze ubukwe ariko ngo yari anniversaire, ubundi arasohoka urugo rwo arigendera. Uwo mwuka uvuga ko uturuka hehe? Mwuka wo gusenya uturuka kuri Satani. Kuko mwuka wo gusenya, impamvu uturuka kuri Satani, ijambo rikavuga ngo mu bihe by'imeruka ngo hasaba hariho ibihe birushya biruhije ku bantu bose. Nuko ngo mu bihe by'imana uko duhagaze twe mu ijambo ngo rukundo rw'abantu benshi rusakonje, ijambo rikavuga ngo abantu bazaba bikunze, ngo bakunze imiya bazakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Nicyo gihe turimo, icyo nicyo kimenyetso kuko ibyo bihe twamaze kubigeramo. Urukundo mu bantu rwarakonje, abantu bihugiyeho, abantu birebyeho, abantu bikereweho. Ijambo nararisomye rambwira ngo mu bihe by'imeruka hazaza indwara z'ibyorezo. Nibyo by'ibi bihe tubirimo. Icyo nabwira buri muntu wese, icyo nabwira buri muntu wese, icyo nabwira ababyeyi, icyo nabwira abagabo, icyo nabwira abasaza, icyo nabwira abakecuru, icyo nabwira abakomeye n'aboroheje, ni uko barushaho kwegera Imana. Tetetepevoyasika niniyangaya someni leta kuwayegrere rerera bayasire ndabahanuriye nk'umuhanuzi rabayasikita minivogodotayi ngo nimwakire ubuzima buzima ne chanto de befo minigrome gloria ranto kiyabaya ngo nimwakire kubaho enevo dotayi ababaye ingumba enewo ya tipafo babuze urubyaro nimwakire kubyara minivo dotayi abari ruhengeri babuze urubyaro nimwakire urubyaro minivo gloria abari mu gihugu hagati na rerera bone chanto de kuwa enesanse de sansoma leta iboregrere senge y'abari hanze enevo dotayi bamerewe nabi enevo de kide ngo namwe nimwakire ubuzima
senge bari abagabo baryamye kubitanda minivo gloria mwe nimwakira ubuzima ene pipe nene de kita ene dry ene sase abamanitse amaguru leta kuwa yabaya bahuye nimanuka leta kiyabaya nimwakira ubuzima rerebone chanto de kuwa rerevo nene wayaba senge president w'igihugu senge y'umudamu we senge wa ministry senge ba député senge ye senge ye Irembo RYERA TV Irembo RYERA TV Reka tubasuhuze shuti bakunzi birembo ryera TV tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye ariko tunabwira abadukurikira mwese gukora subscribe no kuvuga no kwiyandikisha mukaba nk'abanyamuryango hanyuma mukajya mukurikira inkuru zacu mu buryo butworoheye hanyuma nkuko bisanzwe turi mu kiganiro imboni y'umuhanuzi n'urugendo dukora tugasanga abantu bagiye bakorana n'Imana bavugana n'Imana ndetse Imana ikoresha imirimo ikomeye cyane hanyuma tukabaza uko ibihe bari kubibona amakuru avuye mu bwami avuye mu ijuru Imana ibizanye rero udukurikiye uri muri Amerika uri muri Dubai ndetse uri no muri hano I Bujumbura Kampala na Kigali mwese ndagira ngo mbifurize ibihe byiza kuko mwahisemo neza gukurikira Irembo ryera kandi irembo ryera rwose uyu mwaka turi mu kazi keshi ntabwo dufite ubute bwo gukora turashaka kubagerera ku bantu bose abo waruzi nabo utaruzi kugira ngo umenye ikintu Imana ishaka turi mu kiganiro imboni y'umuhanuzi turagusuhuje mama nanye ndabasuhuje uri yegereza mikoro kugira ngo abagukurikiye bakumve mwatangira mwibwira abantu bakurikiye irembo ryera nitwa Uwayezu Betty ndo mu mama mfite umutware n'abana icumi ako nta muntu wabimenya kandi uracyari muto cyane no kubera imana kukusa n'abantu bo muri Congo ubimeze gute niho turuka nabwo ariho nuruka papa ni umunyarwanda ari ku mama n'umukongomani ubwo umuntu akwaje ngo habari za masiku ni sa wa musubira mina pasha kwambia kama siku ni nzuri tu aha umva ko nanyu unifundisha kiswahili kabisa hakuna shida mina pasha kufundisha lakini uko mhubiri mina hubiraka lakini aha ubwo cyanjye kirimo kigeragenda kigarukiraho ndiyo aha unatoka kwa unatoka Bukavu unatoka Goma kwa mamangu kwenye balikuwa banaishi ni Goma parti ya Katindo. Katindo ni wapi? Njo kwenye balikuwa banajenga. Na hanu igoma muri karitsi ya Katindo aho niho iwabo babaga. Mama n'umukongomani ariko papa n'umunyarwanda. Lakini unapenda bugari? Mi napenda ka bugari na nyama. Nkunda bugari ni nyama. Iyo Yesu yangiriye ubuntu rwose iyo niyo cyakura yako. Ibyo mbirya neza. Nanjye urumva yuko nanjye igiswahire. Aha ikindi abakongomani nicyo ngicyo tubazaho bakunda ubugari. Urifika mu Rwanda siku ngapi? Nasema kama mamangu alikuwa mu Rwanda alikuyaka na kingali fi mama wanje yaje mu Rwanda akiri umukobwa bivuga ngo rero twebwe yatubyariye mu Rwanda uko nabwiye neza yuko mama ari umukongomani ariko papa akaba ari umunyarwanda niko nakwambia kama mamangu alikuwa mukongomani alakiri papangu alikuwa munyarwanda igiswahili wakimenyeye ruga igiswahili unaisomea wapi nakimenyeye kuko mama yajya gakitubwira mu byo atubwiye byinshi kora kwakoreshaga n'igiswahili akakitubwira mu giswahili tukabasha kubyumva ntago twakize ahubwo twabashaka kubyumva tukabimenya Yesu aguha umugisha turi mu kiganiro imboni y'umuhanuzi muri uyu mwanya mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu mwadufasha mukadusengera hanyuma mugasengera n'abakurikira irembo ryera hanyuma tukaganira tukamenya icyo Imana iri gutangaza amakuru yo mu bwami
murakoze mwami Yesu mwana w'inama w'Imana uri umwami mwiza uri umwami w'amahoro uri giti kinganza marumbo wowe ukabisambu nziza itarumba te lebe enefodrai uri umugabo w'umunyabigango uri intwari mu ntambara nta ukwiringiye uzigera ukorwa n'isoni keretse abavuye mu masezerano ari na mpamvu Zevo enedra senge abakurikiye enevo yasika uyu murongo talabini fodrai yasika do paini grere ngo bamenye imana kandi babone imana haleluya jesi mora do kitala bone en essence de sansoma aya masaha nsenge abakurikiye uyu murongo abari bo bose abakomeye naboroheje zevo yasika ne siridrome abagabo ababyeyi abasaza abakecuru mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'Imana gineza y'Imana ibomeho talapini fo godo tiny grere aya masanda basengeye kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare ku buzima bwabo amaboko y'Imana agaragare mu mibereho yabo imigenzereze yabo yoborwe n'Imana isumba byose kugirwa neza n'Imana bibomeho umugisha Imana utanga ubagaragareho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'Imana aya masaha buri muntu wese ukurikiye umurongo akimara kukurikira akimara kumva tene vodrai yakira imbaraga mu buzima bwe bundi bushya tene kutalabini fo yakire gukomera kw'imana enedra enesanse ubuzima butangire buhinduke imibereho nihinduke kugenda ni guhinduke gukora ni guhinduke amashimwe naboneke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ayayayaya do benefo yasika ni vodo kitalabini wa Enesanse de sansoma aya masanda basengeye aya masamba hamagari y'Imana aya masanda inginzi yera aya masambwiye mvuganye na data ne kutalabini fo ngo data watwese we nuganze kuraba abantu data watwese we nubagirira neza nubagurira imbago mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'inama w'Imana enevodra Imana Israel zefo yasikane siridrome Imana yacu bwite ene kutayi bini fodrai komeza kubagirira neza enedra enesanso vevo yasika wite kubanyarwanda wite kubanyarwanda kazi wite kuba adobefo wite kuba ari hanze y'ibihugu enedra enesanse wite kubavuga mwami imana yacu yaba ari byongereza yaba ari faransa yaba ari abakongomani yaba ari abarundi buri wese buri muntu wese enedra enesanse arushaho kukumenya arushaho kukumva Uri muntu wese mu mwanya we umugirire neza mu izina rya Yesu ubahora imitima ibose mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zabo ziganze ku buzima bwabo aya yato kitalabini dry enesanse de sansoma ubwoko bwawe ndabusengeye abantu bawe ndabasengeye ene talabini for dry mu izina rya Yesu Kristo ninginze Imana isumba byose ngiganze kandi itegeke ene kutalabini fo ahatarinza ni aboneka inzira mu izina rya Yesu Kristo wi Nazareti mwana w'Imana redline sase arebere kuta abashobewe ababuze ubwishyu bwo kwishyura abafite imyenda abantu ndabasengeye uko aya masaha ni kurusha kubumva mu izina rya Yesu mubagirire neza uwera wa Isiraheli ubaremera amashimwe asante jesimora ndavuze ngo urakoze kukuri Imana yacu ukuri kumwe natwe muri byose mu izina rya Yesu amen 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 ya yesa guha umugisha kandi imana ikugirire neza watangiye guhanura ryari natangiye guhanura mu mwaka wa 2010 2010 yego nibwo watangiye guhanura mwana tangiye guhanura ubwo ni nabwo wakijijwe ntabwo aribwo nakijijwe nakijijwe 2004 ntangira guhanura 2010 nyuma y'imyaka 6 umaze gukizwa umaze gukizwa yego kuki watinze kubona impano z'umwuka wera ni ukuvuga ngo nakomeje gusenga nkomeza no kwinginga imana ariko gutinda kubona impano z'umwuka wera ntabwo nagusobanura uburyo cyatumye ntinda kubona imbaraga z'umwuka wera impano kubera ko nge nabonye ko icyo gihe hari cyo gihe imana arishimye ko ngomba kubona imana kuko narasengaga narasabaga naringingaga ariko icyo gihe cyo gihe cy'iyo myaka nyuma y'iyo myaka 6 nibwo nabonye izo mpano
impano uburazibonye banda zibonye imana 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 ikora imirimo uba wisanze ugeze none se mbere yuko ukizwa byari meze bite kera naramenye imana nari umupagani naratukanaga nagiraga amahane nari umusinzi nanywaga inzoga nakoraga ikizira nakoraga ibyangwa n'amaso y'Uwiteka nge nari mbizi ko ndi umunyabyaha ariko igihe kigeze kuko cyari igihe cyari kigeze kuko n'umubwiriza yabivuze neza ibice bitatu umurongo wa mbere kugeza ku wa munani yarabivuze ngo igihe n'igihe cyacyo nuko ngo ngiye iyo nicaye nkisuzuma nsanga cyari igihe cyo kugira ngo mbashe kumenya imana imana ingirira neza imagakiza ariko yakamaye narindushye nari imbabare nari mfite ibibazo byinshi nagiye kwakira agakiza njya gukizwa nari ndemerewe mfite imitwaro ariko maze kwakira Kristo nibwo natangiye kubona uburuhukiro buhoraho nibwo natangiye kubona umunezero nibwo natangiye kubona kumbaraga nibwo natangiye kumenya gusenga nibwo natangiye kumenya gusaba nibwo natangiye kumenya kwinginga nibwo natangiye nyimara kwakira Kristo mu bugingo bwanjye niki wicoza mu buzima bwawe wakoze mu gihe wari umunyabyaha utaramenya Yesu ukumva ko ukicujije ikintu njya nicuza mu buzima bwanjye nakoze ni igihe nataye nkorera Satani kuko nzi neza ko nta mahoro y'abanyabyaha yego iyo byicuza iyo wicujije igihe wakoreye Satani uyu munsi ukora cyane ukora iti kugira ngo ureke ipere cya gihe cyawe wataye intego yanjye mfite niyo kwamamaza ubutumwa bwiza nasomye amagambo meza y'Imana ijambo ry'Imana rirambwira ngo dushobozwa byose na Kristo ubasha kuduha imbaraga bivuga ngo mu gihe cyanjye cyo gusenga mora ninginga Imana nkayibwira ngo ntiza amaboko unyongerere imbaraga zo gusenga unyongerere ibihe ume gukomera ume gushikama ume gukwiza no kukwinginga mbese kugira ngo ndushe kubwira gute kubana n'Imana ni ukuvuga ngo rero jewe igihe cyose mu gihe cyanjye nkuko mbasha kuzirikana kumenya kuva ngo uyu munsi ndabona ibyo kurya bitunga umubiri ngomba no kuzirikana kubasha kubona ibyo kurya bitunga ubugingo ibyo nibyo ugenda uharanira yego hanyuma nk'umuhanuzi umaze igihe usenga mu byukuri reka tugaruke gatoya nk'umuntu w'umudamu hari umwuka wo gusenya hari umwuka uri mugenda ubaho hari n'umudamu uherutse kuvuga ngo yakoze ubukwe ariko ngo yari anniversaire ubundi arasohoka urugo rwo arigendera uwo mwuka uvuga ko uturuka hehe umwuka wo gusenya uturuka kuri Satani kuko umwuka wo gusenya impamvu uturuka kuri Satani umuntu wese muri we utafite agakiza k'Imana muri we ngo ahagarare yumva icy'Imana ivuga akora yigenga ntabwo ayoborwa n'umwuka wera w'Imana ahubwo akora ibyo yumva bigendanye n'ubushake bwe akora ibintu bijyanye n'ubushake bwe yego kubera ko ari Satani none ugatekereza ko uwo mwuka ubasunika ngo bave mu ngo bagenda ari nk'ibihe ari nk'uwe umwuka ubasunika kugira ngo bagende ni irari baba bafite ni iby'isi bashaka bubatse urugo ntibamenya ko barwubatse ni iki gituma bava mu ngo zabo bakagenda ikintu namaze kumenya cyo igituma umuntu wese afata umwanzuro agahita agendera abatsinzwe n'urubanza abagize imbaraganye ikintu gikwiriye ku mugabo muri iyi minsi nababwiye ko icya mbere na mbere gikwiriye ku muntu wese ni agakiza yamara kwakira agakiza akakira n'imbaraga muri we kuko umuntu wakiriye agakiza ahabwa n'imbaraga uko atangira gusenga abwira Imana ngo Mana nakora iki nyurehe akabaza Imana inzira kuko ntabwo turi ngo twigenge ahubwo dukwiye kuyoborwa n'umwuka wera ni ukuvuga ngo rero umuntu wese
ufata inzira akagenda abatsinzwe n'urubanza bivangwa imbaraga ze zibazishize umugabo ubana n'umugore bagapfa umugore agapfa kubw'uko umugabo amuci inyuma akavuga ati rero dore kubera ko unci inyuma nge wo kwihanganira simbishoboye nge ndigendeye no kuvuga ngo abatsinzwe abaneshejwe na satani kuko ahubwo uyu mugabo arushaho gusambana wowe urushaho kwegera imana ukayitereta ukayinginga ukayibwira uti nyamara uyu mugabo wanje yaratewe dora kora ibyangwa n'amaso yawe mana mugirire neza uwo mugabo agatangira imana ikakumva yamara kukumva uwo mugabo imana igatangira kagira gute ikamuhindura kuko urugamba turimo ntagara urugamba rw'umubiri izi ngo zisenyuka nubwo zisenyuka mu buryo bw'umubiri ariko urugamba rwatangira gutangira mu mwuka urugamba rutangira mu mwuka rukarangiza rusanzereje no mu mubiri nuko ngo hari amajwi batangira kumva agatangira bigatangira bikagira no ku mubiri icyo nagira inama aho abantu rero ni ukuvuga ngo buri muntu wese akwiriye kubanza kwegera imana no gusenga imana no gukiranuka mu biboneka n'ibitaboneka amen amen hanyuma twinjira mu bihe byaguma mu rugo tukinjira mu bintu byagiye bi ubona ko bitera abantu kandi abantu bari kubona ko bameze nk'abari gusatira iminsi y'imperuka cyane nk'imboni y'umuhanuzi ni iki imana yabivuzeho ibi bintu uri kubona urimo urabona imana yarabivuzeho iki bintu reka nkubwire ijambo ry'imana rirambwira ngo mu bihe birushya mu bihe by'imperuka bizaba ari ibihe bigoye bizaba ari ibihe bikomeye bizaba ari ibihe biruhije ijambo rikavuga ngo mu bihe by'imperuka ngo hasaba hariho ibihe birushya biruhije ku bantu bose nuko ngo mu bihe by'imperuka uko duhagaze twe mu ijambo ngo urukundo rw'abantu benshi rusakonje ijambo rikavuga ngo abantu bazaba bikunze ngo bakunze imiya bazakunda ibibanezeza aho gukunda imana nicyo gihe turimo icyo nicyo kimenyetso kuko ibyo bihe twamaze kubigeramo urukundo mu bantu rwarakonje abantu bihugiyeho abantu birebyeho abantu bikereweho abantu icyo ni ikintu cya mbere nakubwira neza yuko turi mu bihe by'imperuka nanone ijambo nararisomye rambwira ngo mu bihe by'imperuka hazaza indwara z'ibyorezo nibyo by'ibi bihe tubirimo icyo nabwira buri muntu wese icyo nabwira ababyeyi icyo nabwira abagabo icyo nabwira abasaza icyo nabwira abakecuru icyo nabwira abakomeye n'aboroheje ni uko barushaho kwegera imana kuko turi mu bihe bya nyuma kandi buri muntu wese akaba yejejwe ku giti cye buri muntu wese agacunga izamu rye turi mu bihe bigoye abantu usanga buri muntu wese areba ku muntu ntabwo ibihe turi bari ibihe byo kureba ku muntu ahubwo turi mu bihe byo kugira ngo buri muntu wese yirebeho buri muntu wese yirebeho acunge izamu rye arebe neza yuko yisuzume arebe ko ari kumwe n'imana n'icyo imana iri kuvuga ni ayahe makuru imana iri gutanga uyu munsi abantu bakwiriye kumenya amakuru nyayo aturutse rwose ku mana ari gutangaza iki muri iki kiganiro imboni y'umuhanuzi n'icyo uri kumva n'icyo uri kubona hirya y'ejo twizere ihumure cyangwa dupfukame dusenge twezwe n'icyo uri kubona amakuru imana iri kuvugana natwe nk'abahanuzi ni ukwegera imana kurenza imyambaro twambaye ni ugufata ibihe byo gusenga kurenza uko twigeze gusenga
nugukiranuka uko bwije nuko bukeye nukwera imbuto mu buryo tutigeze twera imbuto nugukora imirimo tutigeze gukora kandi nukuba icyitegererezo mu buryo tutigeze tubamo icyitegererezo nugusenga Imana mu buryo ubwari bwo bwose nk'umuhanuzi iki ni Imana ivugana natwe ni ukubwiza abantu bose ukuri tukabwira abantu iby'ubwami bw'Imana ariko tukababwira ko bakwiriye no kwitunganya abantu bakagendera mu kuri bakanaguhagararamo ni iki Imana iri kuvugana natwe ni iki Imana iri gutangaza yego Yesu araza vuba ukomeze icyo dufite no kuvuga ngo magaze ku rugi ndimo ndakomanga uzumva ijwi ryanjye agakingura nzinjira dusangire no kuvuga ngo umuntu wese wemerera Imana agakingura umutima Imana ibasha kwinjira muri we no kuvuga ngo tugomba guhora twitegwa kuko tutazi umunsi n'igi ubwami bw'Imana buri hafi cyane habwira abanyarwanda n'abanyarwanda kazi ngo nibambara imbaraga zo gusenga Imana abacitse intege bongere bafata imbaraga abasubiye inyuma bongere bajye imbere abacogoye Imana ibakomeze kuko ari Imana y'ibifite imibiri byose kandi nzi neza ko mu isi no mu ijuru nta kinanira Imana irihagije Imana irihagije yego turi mu kibazo cya corona aho abantu bari kwibaza ngo corona ibyayo biraherera he byagize gute nk'imboni y'umuhanuzi ni kibona kibiri inyuma kuri iki kibazo cya corona abantu babivuga buri muntu wese abivuga uko abyiyumvamo buri wese avuga uko ashatse buri wese akajya navuga amagambo ye buri wese amagambo ye amagambo ye amagambo ye ariko ikintu gikwiriye kurenza ikindi nuko tudakwiriye gukomeza gusakuza ngo corona kuko tuzi neza yuko nubwo corona iriho Imana ntago byayitunguye Imana irabizi rero niyo tangiriro ikaba niherezo bivuga ngo dufite ibyiringiro yuko corona izarangira haleluya abanyarwanda ubwoba bushire ababyeyi ubwoba bushire corona izarangira kuko Imana iri kumwe natwe kandi yabivuganya natwe abagomeze basenge inginga Imana kandi babe hafi y'Imana hanyuma bizere kumera neza mu gihe kiri imbere niko bimeze iyo munsi hariho iterabwoba ritera ubwoba abahanuzi ngo baceceke bivuga hari imbaraga ziri kubacecekesha nk'imboni y'umuhanuzi urabona uwo mwuka uturuka hehe uwo mwuka wo gucecekesha abahanuzi ni uwa satani n'uwa abadayimoni ndaguha ikigero igihe kimwe umugaragu w'imana meshake sadraka na bedenego bategetswe kugira ngo bajye kuramya igishushanyo cy'umwami witwa Nebukadinezari bamaze gutegeka iryo tegeko baravuga ngo babwirwa neza yuko nibaramuka bataramije icyo gishashanyo no gupfa bagomba gupfa bivuga ngo ku buzima bwabo iryo ni iterabwoba ryari ryabagezeho ariko kubera ko Saduraka na Meshaka na Bedenego bari bise y'imbaraga z'Imana isumba byose bavuze amagambo akomeye baravuga ngo naho Imana yacu itadukiza naho Imana yacu yaturokora naho itaturokora nubwo yagira hidukura nubwo itagira hidukura ntabwo tuzubararira igishushanyo
bemera kurya ibyo kurya by'ibwami by'inkarago. Baravuga ati ntituzigera tugira gute tucyubararira. Bishaka kuvuga iki? Umuhanuzi nyakuri nakwiriye guterwa ubwoba n'imisozi n'imiraba n'imiyaga n'amagambo n'uruvugo, ahubwo akwiriye guhagarara agashima agasingiza Imana agashima Imana akavuga Imana kuko Imana ariyo nyiri ububasha. Ni ukuvuga ngo umuhanuzi uri guterwa ubwoba yahanuraga kareka guhanura uwo si umuhanuzi, kuko n'ubundi ntabwo abahanuzi bose bavuga ngo Imana iravuze ariko Imana ibigize gute ariko ibivuze. Imana yacu ni Imana idakangwa n'icyari cyo cyose, icyo yagambire ku muntu birimba igisohoje. Ndi kumva aricyo nababwira kanabamenyesha. Imana amahoro ibahe umugisha. Amen. Reka mbere rero yuko dusoza turagira ngo uduhe nimero ya telefone wakwifuza kuguhamagara ngo musengere afite icyifuzo, ashobora kuguhamagara anyuze hehe? Uraduha telefone ikoresha WhatsApp kugira ngo byorohere abagiye kuguhamagara. Murakoze. Nomero yanjye nkoresha ni 0780 830 733. Ubwo wayisubiramo nanone ubwo ni 0780 830 733. Iyo niyo nomero nkoresha. Yesu abaha umugisha. Mwasoza musengera abari badukurikiye, naho ubutaha nshuti mwari mudukurikiye ku irembo ryera, mwese mugomeze mugubwe neza, turabakunda. Naho ubutaha cyari ikiganiro imboni y'umuhanuzi. Uri Imana nziza, uri Imana y'amahoro, uri Imana y'agakiza, uri Imana yo kubahwa, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo kwizerwa. Yego, uri Imana ya enevodrai. Yego, uri Imana rwose, uri Imana zeze nevodo tayini grere minifo gloria hasante de kide retre de bene kuta lere rabone shanto de kide bene foyasika. Haya masaha turagushimiye, haya masaha turakubase mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye uwera wa Isiraheli kubwabeshi bakurikiye iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo. Ukuri Imana igiye kubana nabo, ukuri Imana ibakora ibikomeye, ukuri Imana igize ibyihindura, ukuri Imana igize ibyirema, ukuri Imana igize ibyisohoza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'Imana. Rere rabo yasika nesiri drome wayasengeye nekutalabinifo. Iyi mitima yihebye mu izina rya Yesu Kristo, yemwe mwa mitima mwe wadobene kuta nimuve mu bwihebe. Enesanse de sansoma senge yabababaye mwe nimwakire ihumure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nsengeye rantokiya rererevo enesanse de sansoma retaibo regrere rasanto befo. Ababuze uko bagira, ababuze shinyira rugero, ababuze kirengera mu izina rya Yesu nimwakire imbaraga, nimwakire ubutabazi, nimwakire gukora kw'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'Imana. Tetete pevo yasika nini yanga yasomeni reta kuwa yegrere rere raba yasire ndabahanuriye nk'umuhanuzi raba yasikita mini vogo dotayi mwani mwakira ubuzima buzima ne chanto de befo mini grome gloria ranto kiyabaya mwani mwakire kubaho ene vodo tayi ababa yingumba ene waya tipafo babuzi urubyaro nimwakire kubyara mini vodo tayi abari ruhengeri babuze urubyaro nimwakire urubyaro minivo gloria abari mu gihugu hagati namwe ndabasengeye nimwakire kubyara ene sante de sasoma inara zitandukanye nimwakire urubyaro minivo gloria ene sante de kide rete kuwa yabaya gwado tayini mu izina rya Yesu. Ndinginga Imana mpamagaye yera iganze ku buzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo. Haya masaha regrede tayi nongeye guhanurira abarwayi barwaye mu izina rya Yesu mwani mwakira ubuzima buzima mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'Imana. Rere rabone chanto de kuwa ene sase de sasoma reta ibo regrere senge yabari hanze ene vodo tayi bamerewe nabi ene vodo kide mwana mwani mwakira ubuzima senge bari abagabo baryamye
mwagiye kubitanda minivo gloria ngo nimwakire ubuzima ene pipe nene dekita ene dry ene sase abamanitse amaguru leta kuwa yabaya bahuye nimanuka leta kiyabaya nimwakire ubuzima rerebone chanto de kuwa rerevo nene wayaba resezebo ene sase senge bare babuza kazi ngo nimwakira kazi mwishina rya Yesu leta pifo ene godo tiny ya minivo gloria enesanse ranto kia baya zefeblere nini yanga ya sire chanto de kuwa lale la bonne enevo do tiny grere ene kia bifo esevo ya sika sanje ngwa ziri gusenyuka mwisina rya Yesu Kristo wi Nazareti mwana w'intama w'Imana haya masaha isi ngwa ndasingingiye katika jina la Yesu mwisina rya Yesu Kristo wi Nazareti ngo nisongere zubakwe isasenyutse nizongere zubakwe zidafite ubuzima nizakira ubuzima mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'Imana haya masaha senge yabarengana ngo barenganurwe senge babuze uko bagira ngo babone uko bagira mu izina rya Yesu abadafite dokita harabiniwa enevo dotayi abadafite Imana muri bo nibakira Imana nyakuri mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'intama w'Imana abantu nibahinduke buri muntu wese mu itorero nabo weshejwe muri ryo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwana w'intama w'Imana mpamagaye imbaraga mpamagaye amavuta mpamagaye gukomera mpamagaye gushikama mpamagaye ibyiringiro mpamagaye umunezero mpamagaye amahoro mu izina rya Yesu ngo biganze mu banyarwanda biganze abanyarwanda kazi mu izina rya Yesu Kristo senge perezida w'igihugu senge y'umudamu we senge abaministri senge abadepite senge abakomeye haba abasirikare haba polisi rayi my god enesanse desansoma rete kuwa yabaya habize abatarize ndabasengeye mu izina rya Yesu mbingingiye Imana red rayi Imana y'amahoro niganze ku buzima bwanyu nimubone Imana nimumenye Imana nimukomere nimushikame nimugubwe neza nimwaguke nimwagurirwe imbago mu izina rya Yesu enevo yasika rato kitarabi enevo dotayi ene sase de sasoma kukuri Imana iri kumwe natwe mu izina rya Yesu Kristo amen. Irembo ryera TV Irembo ryera.